Yes, brother, my brother, umeze gute, bro? Ese sawa, musaza? Biragenda, bro? Cyane rwose. Umeze neza, G? Ubu ngubu ni free. Umusa, harabaye ntihakabe. Harabaye ntihakaba. Aya, ariko nanone harakaba. Musaza, harakaba, man, bro. Harakaba, turagarutse, musaza. So Yo. Man, njyewe duherukana kera cyane ufite dread Eba. zigera ku bitugu, none barakogoshe, man. Ariko ubu zarama zavuyeho. Zagiye se? Zagiye hafise umurasita, ntabwo bureberwa ku musatsi cyangwa Yo. se naye, ariko abantu ntabwo bazana uburasita bureberwa, ariko Keretse baguciye umutwe. Keretse baciye umutwe, ariko uburasita ni hano ku mutima wanjye, bro. Wallahi, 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 G. Kabisa rwose. Fata chesi ariko. Akira, musaza. Ebana, umeze gute, Fido? Sha, Fido, meze neza, ubu ngubu ndi mirimo neza kabisa. Ebana, reka mbanze suhuza abaturage, bro. Suhuza So, abaturage. nk'uko bisanzwe, nitwa Sibomana Anatole Peace, hani Kumvura TV wahageze. Nizere neza ko wamaze gukora subscribe, share, like, comment kugira ibiganiro byacu bigiye kugeraho tukimara kubitunganya. Wibuke gukora notification. Asante sana wowe ukurikirana ibiganiro byacu siku kwa siku. Fido, vipi? Musaba, musaza. Siku mingi. Mingi, mingi ni mbali sana. Ewana bro, tulishakutana wakati mlitoka Burundi na ule mwenzako. Ule ni rafiki yangu. Ni rafiki yako kabisa. Kabisa. So ngira ngo icyo kiganiro kirahari kabisa, aho natumiye abarasta, ndetse ngira ngo twabasanze ku mupaka turi guciringa ibintu byinshi bigiye bitandukanye. So uyu munsi wa none rero ndi kumwe na Fido. Fido. Nesta Fido. Rasta Fido, ni Nesta, ni Rasta? Nesta. Nesta. Nesta Fido. Ariko man, G, Yo. ibyo bro, ubundi bivuga ngo iki mu Kinyarwanda? Mu Kinyarwanda se ngara Rasta Fidel. Rasta Fidel. Yala. Fido bisobanura Fidel. Yes. Man, mbere ya byose gira ikintu ubwira abakunzi b'Imvura TV. Abakunzi b'Imvura TV ndabakunda cyane, eba. Yo. Nkunda kumva ibiganiro byabo bakoresha, ariko nawe yavuga se nk'umunyempano, mvuga se nk'umusani namenyekanya gute? Ariko nageze ku Mvura TV byose byarakemutse, mba numva abantu bose bari kumbona kandi bari kunyumva neza, aho bati nabagezaho ibihangano byanjye, nkaba bati wenda nanazamuka cyangwa se bakanira n'inkunga abishoboye, nkabasha kugera aho ngera nifuza. Ibintu ni wa Neza. Suko. Yeah. Man, bro, okay, none se mu buzima busanzwe, ngiye sanzwe nzi duherukana kera cyane turi mu bitaramo bya Lucky Dube ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye, turi benshi cyane, ubwo twatwikaga amapine, G. None uyu munsi ngiye ngusanze ku gasima, nungurwa n'ukuntu dread, man, wazikuyeho. Ikintu cyambabaje ni kimwe rero. Ariko ubundi mbere byose zageragahe? Ntizajyaga hano mu nda. Zageraga mu nda. Iyo nibuka dread zawe neza neza, ahangaha hariho zigera noneho. Ibyo ni ibya kera, kubera duherukana kera, ubu narakuze, nizamuye nigera hejuru, ariko dread zageraga hano mu nda. Ariko bitewe n'ubuzima tunyuramo, urabona mu Rwanda kugira ngo uzabone akazi ufite dread ni ikintu cy'ikibazo, bisaba. Aya, witubeshya bari, bro, cyangwa baragufunze, G? Yewe, fungwa se? Eh. Amazina yanjye banyita Fideli Inyanga y'ababyeyi banjye. Y'ababyeyi bawe. Bisobanuye inyangamugayo. Inyangamugayo. Inyangamugayo rero ni amakosa ibyo ikora ku buryo Ariko yafungwa. ushobora kuba uri inyangamugayo ariko bitaraguhamye, cyangwa uri inyangamugayo byahamye. Vuga uwo byahamye. Uyu reba hano, uyu niwo byahamye. Nabaye inyangamugayo, byaranditswe mu makaritsiye, mu midugudu, mu masibo, mu karere, mu ntara So hose nabaye Fido, Mr. Fido. naguciye mu ijambo. Yo. Mu buzima busanzwe dusanzwe tuzi ko abarasita bakunda kurangwa n'ikintu kijyanye no gucoma cyangwa se n'ibindi bintu nk'ibyo by'amadega bagonganiramo na leta. So nk'umuntu usanzwe uzi ko afite dread naturel, man, wari ufite umusatsi naturel muremure, mugari Cyane kabisa. rwose. Ariko noneho ntugore no kubona barakogoshe, usigara ku marinete Ntabwo gusa. banyogoshe, nasigaye ku marinete, ariko si ibirenze. Nashatse kugaragaza bwa bunyangamugayo bwa Fidel, ariko ntabwo byaje kumara igihe kirekire. Naje gusubira mu buzima busanzwe kugira ngo mbashe kuba nabona akazi, kubera hano hanze byari bikomeye. Twari tuvuye muri za korona, tuvuye muri za guma mu rugo. Ese korona niyo yakogoshe, man? Dread urazitakaza. Urebye byose byajemo nk'imbogamizi, bitewe n'uko ubuzima bwari bwanze, iby'ubuhanzi byanze, mbasha kuba nashakisha akazi hirya no hino. Nabasize ko abaturage bangirira icyizere, babone ko ndi smart cyangwa se mfite gahunda. So ikibazo mfite nge nk'umwe mu banyamakuru b'Imvura TV cyangwa se nk'umwe. Kwanza anyway, no mu bafana muri rusange, mu buzima busanzwe, nk'umuntu wari ufite dread, urumva ikibazo turi kwibaza: warafunzwe cyane? Wigeze ufungwaho? Sinigeze fungwaho ko nta rukiko rwankatiye. Amazina yanjye arazwi y'ababyeyi, ari ku ndangamuntu. Ugiye no ku na hehe wabibona, wajya kuri criminal records.